cyane izonkwe izonkwe zaratujengereje zaratujengereje turagura inkwe za 300 inkwe za nkaza umwana cyangwa igisamba kazahimbaga n'ubukwimbaga na amajwi bamwe barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 batujwe mu nzu za 41 mu kagari ka Runda mu murenge wa Gishari mu karere ka Rwamagana aho bavuga ko bahangayishwe n'ikibazo cy'inkwi zo gucana ibintu bavuga ko kubona izi nkwi bihenze kandi bigoye cyane izonkwe izonkwe zaratujengereje zaratujengereje turagura inkwi za 300 no guteka igikoma n'ibiryo zikaba zirashize zukongera ugasubira kujya kugura inkwi zitumereye nabizo nta dukwimbona hano niyo mbonye icyo kurya mbura inkwi zo gucana hano ni ukugura nk'imifungo ni ukugura imifungo hariya ku muhanda umufungo ni 400 kandi udahishije inkono ku manywa nijoro inkwi za nkaza umwana cyangwa igisamba kazahimbaga n'ubukwimbaga nta yizi ni ikibazo ese urabona amafaranga yo kugura igiti igiti nicy'atanu bitukwitwa 500 bidahishije inkono cyane ni ugutabira mu gasozi bakajya gutoragura udukwi akaba ari two ducana ariko natwo tukaboneka bitugoye aba bose kandi barasaba ko bakorezwa kubona gazi nka kimwe mu gisubizo cyo gukemura iki kibazo ikindi kandi ngo bakorezwa kwishyura kera ushyira kamuduhaye nka ka gazi abatoye bagashoboye kugakoresha yego natwe tutabizi babitwigisha ntabwo ari menshi mu byiciro umuntu yabikora yenda baduha nk'amashyiga twacanaho bitatugoye icyifuzo cyacu habaye ubundi buryo bwo kubona ibicanwa bitatugoye nk'uko kujya kwirukanka mu bigarama umuntu adafite n'ikigarama cy'iwabo yirukankamo yaraturutse kure biragorana tubonye rero ubundi buryo bwakoreshwa kugira ngo umuntu abone uko ateka byadufasha twagerageje kuvuga n'umutoni Jean umuyobozi w'akarere ka Rwamagana wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage akaba n'umusigire ushinzwe iterambere ry'ubukungu ku murongo wa telefone ntibyadukundira gusa mu butumwa bugufi yaduhaye yavuze ko bagiye kuvugana n'imwe muri kampani zicuruza gazi bityo ngo abaturage bagahuzwa kugira ngo baboneke bazashobora kwishyura bakaba bazihabwa muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 igamije kwihutisha iterambere NST1 biteganyijwe ko ibicanwa bikomoka ku biti bizagera kuri 42% mu 2024 bivuye kuri 83% n'ibice bitatu mu 2017 kugira ngo buri munyarwanda wese agire ubushobozi bwo guteka akoresheje gazi leta y'u Rwanda kandi irifuza ko ibiciro bya gazi bishyirwa ku giciro cyo hasi y'icy'amakara n'inkwi mu rwego rwo kwirinda ingaruka ziterwa no kwangiza amashyamba abantu bashaka inkwi zo guteka Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.